Umuntu wese ufite amahoro aba ari umukire. Njye nawe turayafite. Urumva? Ariko biragoye kugira ngo abakire bose babe bafite amahoro. Nta mukire ugira amahoro. Biragoye kugira umukene. Umuntu wese ufite amahoro aba ari umukire, waba ukenyeye uko ubayeho kose, ariko wumva wishimye, unyuzwe, uba uri umukire. Ariko biragoye kugira ngo umukire wese usanga afite amahoro. Oya, abakire nta mahoro bagira. Iyi nzu bari bashatse kuvuga. Kuko njyewe hari ahantu nzi inaha umukobwa yashatse umuhungu w'umukire ufite amafaranga, yego, urumva, ariko kubera uwo muhungu buri gihe ahora yirukanka inyuma y'iby'isi, ashaka amafaranga, yabona andi akumva yabyaza ari mpaka akaba atabonera umugore umwanya. Kandi ku muhungu wese witegura gushaka yakagombye kumenya iki kintu. Ikibazo ni uko ifaranga urijya n'urihaga, ntabwo ifaranga rihaga. Nyine. Naguma yirukaho paka. Umuhungu wese utarashaka umugore agomba kumenya iki kintu: amafaranga yagufasha kubaka urugo, ariko ntabwo yagufasha gukomeza urugo. Cyane. Abenshi bazi ngo umugore wakurikira amafaranga, yego, ariko iyo amaze kuyahaga hari igihe ageze igihe ntashishikazwe nayo, agatangira kumva ashaka ko umuhora iruhande, kuko murayafite nta kibagora. Tuba dufite amafaranga se, nta kitugora, nta muntu utwishyuza, nta kintu kitwishyuza. Umugore aba yumva ibyo ngibyo bihagije. Maze kurengwaho umugani wawe niba abakeneye. Ugasanga umuntu mufite amafaranga yose, ariko umugabo mumara nk'ibyumweru 2 mutararana mu buriri, kubera ko ahora inyuma y'amafaranga, yiruka inyuma y'amafaranga. Ntabwo umugore ukeka ko yaje. Urumva uwo mugore koko yaharama yabyihanganira paka yisubiyeho? Nuko nyine bisaba kwicara mukabiganiraho. Naraye mu kazi, muri business gutya. Oya, ariko hari igihe hari ibintu utakagombye. Buriya umugore ntabwo akunda izo excuses za buri munsi. Rimwe na rimwe bisaba ko wikubita agashyi, niyo byaba rimwe mu cyumweru, ariko byibuze uwo rimwe mu cyumweru mukawunoza, mukirirwana mpaka. Wenda nka weekend. Ukavuga uti buri wa gatandatu iyo ahari haba hahiye, ukavaho ukabimenyera. Kuko iyo umutereranye ibihe byose, aha atangira guteka ibindi. Cyase reka nkubwire, nzakuba hafi mu bukene bwacu, mu bukire bwacu. Gusa njyewe nkunda umuntu mpa serivisi nawe akampa iyindi. Kwa ngo njyewe iyo nkukorera ikintu nkabona utajya ukinkorera, ntabwo ndyoherwa. Kwa kundi, kwa kuntu wenda nkugiriye impuhwe, hari ikintu wabaye, wahangayitse, sinzi, nanjye igihe mba numva ntameze neza, mba numva umuntu wamba iruhande, akanturisha, akanyereka yuko nyitayeho. Ariko niba muhaye keya, nkakwita, ariko njyewe haba hari ibintu bimbangamiye, aho kugira ngo mbaze uti byagenze bite, twabikemura gute, kandi ugatangira kuza umbwira ibindi nyine bitajyanye na situation ndimo. Niyo mpamvu buri munsi, haba umugore haba umugabo, aba agomba kubanza kumenya mbere y'uko habaho ikiganiro kirambuye, banza umenye ko mugenzi wawe yiyumva. Niba yiyumva nabi, isanishe nawe, ujye mu ishusho arimo. Niba ababaye, nawe garagaza ko ubabaye. Uzasanga umugabo hari ibintu bimustressa, bimutesha umutwe, nurangiza ujya kuza nyine ushaka kuzana ibintu by'imikino, byo guseka, byo kujya gute, rimwe na rimwe wenda atari muri mood yabyo. Ariko ku bantu babana, iyo umaze kumenya ngo ukamenya ati umugabo wanjye ntabwo twirirwanye, yiriwe mu kazi, ariko nataha imvugo ye ya mbere irahita inyereka uko ameze. Kumubwira uti karibu mu rugo, wagarutse, akazi kameze gate, ukumva atangiye kwivugishwa nabi, ihita utuza. N'uba ameze neza nawe uhita umera neza, kugira ngo umujyanishe ku njyana. Iyo bimeze gutyo sha, mushobora no kuba mwamara n'amezi n'amezi mutajya muvuga nabi. Ariko ikibazo duhura nacyo akenshi usanga natashye wenda wowe umusaza utameze neza, nsaze wenda urigunze, nakubaza ko bimeze bite, byagenze bite, rimwe na rimwe wenda ukambwira ukamubwira uti chérie ntabwo nshimishwa n'uburyo usigaye unyitwaraho, naguciye mu mwanya. Iyo ubimbwiye gutyo urumva nanjye mpita numva icyo gukora, nkavuga ati niba buriya rero aho kugira ngo umuntu uzafate imyanzuro utabwiye umugabo wawe, wowe banza umubwire, none afata imyanzuro ntazakurenganye. Ntabwo uhita ufata ibyawe ugataha utamubwiye wenda ngo amenye impamvu wagiye, ariko iyo umaze kumubwira niyo asanze wagiye aravuga ati kandi yarambwiye. Byari byiza kubiganiraho, ukamubwira ati mugabo wanjye ntabwo kinyitaho, ntabwo kimbanira umwanya, ngira ikibazo gihari ngufashe kugikemura, ariko basi kuwa gatatu tuzirirwane nyine utuntu nk'utwo. Hari n'igihe ucishamo ukabwira uti okay, muri iyi minsi ntabwo urimo kubona umwanya, ariko niba harimo ibintu birimo kukugora mbwira mbigufashemo kuwa gatatu cyangwa kuwa kane tuzirirwane. Iyo umubwiye gutyo ahita yumva ameze neza. Ariko amagambo nkubwira uyashyira mu mutwe. Utuntu mbwira ni utw'ubwenge. Wavuze ngo ubu ngubu ibyo nabitekerezaga bimwe, ariko ndabimenye. Ntabwo byose ariko nari mbizi, ariko ndabimenye. Mbwira ibyo utari uzi rero. Ibyo narinzi. Ikintu atatekerezaga. Kuba nakisanisha n'umuntu. Nyine mbitekerezaho nyuma. Kuba nakisanisha n'umuntu uko ameze. Urabona nka kuriya ukuntu mpamagara ukumva ni kuvuga nabi. Buriya usigaye uzi ukuntu uhita unyitwara, hari igihe uhita ukupa ukagenda. Icyo gihe rero, icyo gihe uzi ko icyo gihe hari igihe uba umpaye amahoro kuruta uko wari guhita nawe umbwira nabi. Iyo ugiye gutyo hari igihe uza kugaruka nko ku mugoroba ugasanga stress nari mfite zarangiye. Icyo cyakagombye kuzajya kikwereka uburyo wazajya witwara. Si njyewe njyenyine, n'ababyeyi bawe ni uko. Nubona papa warakaye, reka kumutesha umutwe mwihorere. Nubona mama wari muri gahunda, ari muri mood itameze neza, muha amahoro bumureke. Ariko nawe ntabwo usanga utameze neza akakubangamira, bizaba ari ikosa rye. None se chérie wabigenza gute cyangwa se wakwiyumva gute uramutse warabanye nanjye, cyangwa se okay, uramutse ufite umugabo noneho agataha mu rugo yumva afite amashyushyu wenda yo gukorana nawe sex, sibyo? Ariko yataha agasanga ntabwo uri muri mood yabyo, nyine urumva ibitekerezo ufite. Ntabwo bikwemera ko wahita ugira ibyo byiyumvo, wabyitwaramo ute? Byaba bigoranye. Biba bigoranye, sibyo? Byagusaba ko amanza akakuganiriza, akakubaza ikibazo aho kiri. Hari n'ibyo yakureka akavuga ati "Okay, ndabona atameze neza, nakwereka mufashe kuruhuka niba ananiwe." Hari igihe wajya kubyuka nka saa 7 za nijoro, noneho ukumva uri muri mood yabyo kuruta uko yahita aguforcinga ayo masaha, agashaka kwereka ko ari umugabo mu rugo, ko ugomba kubikora ibyo bintu. Oya. Cyangwa yanakubaza ikibazo aho kiri. Hari igihe uba utarimo kwiyumva neza. Hari ukuntu urya nk'ibiryo, ibiryo bikaba bitari kukwemerera gukora icyo kintu. Ibyo ni ibintu biba bifite umwihariko wabyo. Akenshi na kenshi bishingira ku biryo uba wariye. Wariye amadegede, wariye imvungure, umuntu avuye iyo ngiyo yariye inyama, yariye imireti, yanyweye amata, ngo araje ngo agiye kujya hejuru. Ntabwo biba bihuye. Iyo ushaka gukora ikintu n'undi, urumva murya ibiryo bimwe, cyangwa se ukabaza uti: "Uri kumva ushaka ikihe cyo kurya?" Ahubwo wowe banza unyemerere iki kintu, banza unyemerere iki kintu. Banze? Banza unyemerere iki kintu. Ikintu cyo nk'icyo? Nyine ngiye kukubaza. Nyemerera ko utazajya ugira ubunebwe bwo guteka. Shira ubwo bunebwe bw'unkureho pe. Kuko hari igihe waba uri muri mood yo kumva ushaka amata, wenda n'intuza, wenda n'ikijumba, sibyo? Wowe nanjye kugira ngo numve ko umubiri wanjye umeze neza, nyine nkumva ndashaka agatoki karimo ubunyobwa kugira ngo duhuze iryo joro. Urumva wabigenza gute? Wabiteka byombi, cyangwa wahita wumva ko sinzi? Twe ntabwo nagira ubunebwe, nabikora. Kandi uzavugira, uzavuga ngo urye ibijumba, niba utabishaka ubyihorere. Wapi, shira, wapi pe. Kuva mbese sawa nyine. Njya kubwira. Ubundi iyo na byiza nyine hari ibyo guteka bitandukanye, ukajya guteka ubaza umugabo wawe. None se mu gihe akubwira ko ashaka igitoki kandi wowe ushaka umuceri? Oya. Hari igihe uba ugishaka, urumva? Ariko njyewe biterwa aho ngaho, keretse uba utwite. Hari ukuntu umugore aba atwite nyine, nkuko nabibonaga ku batwizere mbere, agitwite ntiyaryaga igitoki. Ibishyimbo bivaga bimunukira, ntiyashakaga kurara mu nzu irimo ibishyimbo. Ngaho nyine. Ubwo rero batwite barabonabona. Hari igihe Imana yazagera gutya ikagufasha nyine, ukaba bitakubaho. Ah, kuba utarya ibishyimbo ntiwabiteka nyine. Aha. Nuko nyine biba bimeze. Kereka nakuganirije. Mba nakuganirije. Ndabikunda iyo uri kunganiriza. Ariko ubundi njyewe buri munsi turavugana, ariko ubundi iyo mfashe umwanya nkumva ndimo neza, nta bitotsi mfite, nta stress mfite, nta kintu kimbangamiye, ubundi njyewe ndaganira. Jewe ibyo ndabura nyine umbwire. Ah, ntabwo wabimenye, ntabwo bikunze kubaho, ntabwo bikunze kubaho cyane. Ntabwo ari cyane, ariko umunsi umwe ibyo umbwira. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Ngo. Ndyoherwa no kubunda. Ndyoherwa nabyo. Ntabwo bitaryohera nanjye birandyohera. Koko bitaryohera ntabwo yaba.